Nabajya gushaka serivisi zitandukanye ku biro by'umurenge wa Gatsata batahwemye kugaragaza imbogamizi baterwa n'umuhanda ugera aho bino biro byubatse bitewe n'uko wangiritse ndetse ukabunateye nabi bagasaba ko akagombye gukorwa nyamara ubuyobozi bugasa naho bubyirengagiza nkana abaturage bari baganiriye natwe mu kwezi kwa kabiri 2022 umva uko bari babitangaje ufite imodoka nagwa uzamukamo Mburiyo yaguye umanuka n'amaguru n'ibyondo bimeze nabi. Ni umuhanda hari ibimodoka bizagasukamo ibitaka bakahusasamo bagarisanzamo imvura yagwa ikongera ikarijyana. Icyo kibazo cy'uyu muhanda dufite. Rikaga nkuzamutse ku murenge ari haruguru wasanga rigore yaracukutse. Ruhura yenda gutwara umurenge. Si umurenge ukorera ahantu ya ruhafi ya ruhurura. Buri butaye imvura n'igwe cyane nyinshi bazasanga umurenge uri muri ruhurura. Umurenge ntuzagenda. Ntuzagenda za uri muri ruhurura. Use kwegereye ruhurura. Zashidukanaye wa duhamagara tubwira ko umurenge wagiye aha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata Murebwayire Alphonsine yari yadutangarije koko kuno muhanda ubangamye ndetse kuba ku bufatanye n'umujyi wa Kigali ngo uyu muhanda wagombaga gukorwa mu buryo bwihuse ikibazo cy'umuhanda ugera ku murenge kirahari koko uko biragaragara ko suko imodoka itahagera ariko binafatanye n'ikibazo cya parking ko ari ntoya ibyo turabikora ubuvugizi ku rwego rw'umujyi kugira ngo tubashe kubakirwa umuhanda murenge wacu w'umurenge ubereye umujyi wa Kigali kuko niyo abaturage babaye benshi baza gusaba serivisi za mariage mu gihe cyo gusezeranya hari igihe parking iba ntoya kandi n'umuhanda kuba ari icyondo ubwacyo mu gihe cy'imvura mu gihe cy'izuba uba ari umuhanda ugendwa ariko utameze neza ibyo rero twabikoreye ubuvugizi ku mujyi kandi umujyi nawo ukora imihanda cyangwa za ruhurura hakurikije ubushobozi ufite priority ya buri mwaka ziba zihari uyu munsi nta ntituzi ngo uzakorwa ryari ariko twebwe ubuvugizi twarabukoze Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 8 ukwa 12/2022 umuturage wari utwaye imodoka y'ubwoko bwa Toyota Hatchback yari ifite purake RAD 758 witwa Ujeneza Chantari nawe yagiye gushaka serivisi kuri uyu bibiro by'umurenge nk'abandi baturage bose ariko amahirwe mu bana make habura metero zigera mu 8 ngo agere aho ibiro by'umurenge wubatse Nibwo imodoka yamusubiranye inyuma ishinga ubwame n'irabirinduka ngo kubw'amahirwe yaba Ujeneza Chantal ndetse n'abandi bakobwa babiri bari kumwe abaturage batabara bwangu babanyuza mu birahure nta uhakomerekeye cyangwa se ngabe yahatakariza ubuzima umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata Murebwayire Alphonsine ku murongo wa telefone yashimangiye iby'iyi mpanuka mu gitondo cy'uyu munsi hafi saa tatu habaye impanuka nibyo imodoka yazamukaga igana ku murenge aho kubera ubunyerere no kubera umuhanda wacukuritse umuyobozi w'ikinyabiziga ananirwa gukontrola agonga umugina igaruka igaramye ku bw'amahirwe ariko ntacyo babaye akomeza avuga ko nubwo ibi bimeze gutya ngari ku uyu muhanda kuri ubu waba waratangiye gukorwa hanyuma ku ikorwa ry'umuhanda ku bufatanye n'umujyi wa Kigali umuhanda watangiye gukorwa bariho barayobora amazi barubaka umuyoboro w'amazi gucukura no kubaka azakurikiraho gushyiramo imashini no gushyiramo laterite n'ibindi hagendewe ku muhanda wagenwe gukorwa ibikorwa byaratangiye nakare twahoze turi kumwe n'aba injeniyeri w'umujyi ndetse n'uw'akarere tubasaba ko hongerwa ingufu ibikorwa bikihuta kugira ngo bidakomeza guteza ibibazo gusa nubwo ubuyobozi bw'umurenge buvuga ibi ntago twigeze tubona igice na kimwe cyaba kirimo gukorwa ku buryo hari icyizere cy'uko uyu muhanda waba ugiye gutunganywa icyo abaturage bavuga ko kuba umurenge wubatse aha ariko ukaba utari nyabagendwa ikindi hakaba hari ibiro bya polisi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ariho bakorera
ngari kimwe mu mbogamizi ngo dore ko n'imfungwa rimwe na rimwe zitoroka ubugenzacyaha bitewe n'uko imodoka zibatwara ku rukiko ziparika mu kibuga cyegereye umuhanda mugari wa kaburimbo bakabamanura n'amaguru ngo zimwe mu nkwakuzi zigafumyamo zikiruka kandi n'imfungwa zimanutse imodoka iparika hano hasi muri ku murenge hano hasi kuri kaburimbo skaza kuba akaro bazimanura ruguru bakazizana nakabaro zinjiriramo eh ziranagenda ubitano se ubwo ndumva zavuga n'iki gutora kandi umuhanda warapfuye none imodoka yabo yakabaye zamukagera kuri police ariko nagigerayo ni umuhanda hari ibimodoka bizagasukamo ibitaka bakahusasamo bagarisanzamo imvura yagwa ikongera ikarijyana cyo kibazo cy'u muhanda ubwo uyu muhanda urabukozwe abaturage bajya gushaka serivisi ku biro by'umurenge wa Gatsata bakazibona mu buryo bworoshye kandi banyuze mu muhanda muzima tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi Ni kuri wa kane nibwo sendika y'abacukuzi b'amabuye y'agaciro na Zakariyeri mu Rwanda rewe yashyikirije impamyabumenyi bamwe mu bacukuzi yari imaze iminsi ihugura bamwe mu bahuguye bagaruka ku nyungu biteze kuri aya mahugurwa bamaze iminsi bahabwa nk'uko bamwe mu bo twaganiriye babidutangariza hari cyo dufashije undi mbere umuntu yakoraga nta kizere yifitiye bitewe n'umenye yabagafite ariko kuri ubu niba ari ibikoresho dukora iyo turi gucukura mu bijyanye n'ubucukuzi nko gutobora ukabona impamyabushobozi bigufasha kwishyiramo icyizere cy'ejo hazaza ugakunda umurimo n'ibijyanye n'uburyo kidutobora tugatwika kugira ngo umusaruro ubashe kuboneka bimaze kubona impamyabumenyi nk'iyi ngiyi bigufasha kukwereka yuko ejo hari ahandi hantu bazajya gukora bagahita bakwemera nta zindi mbogamizi uhuye nazo cya mbere hari uburyo ushobora kujya gushaka akazi ahandi hantu ukitwaza state certificate icya kabiri bizagufasha gukunda umurimo bitewe n'uko icyo gihe hari ikintu baguhaye kikwereka ko uwo murimo ubushobo nakora ubucukuzi ariko ntabwo aribyo bintu nanarize ariko ubu rero birampa icyizere yuko nzajya mbukora nifitiye icyizere mvuga ngo noneho hari amahugurwa nabonye mfite certificate yabyo ku buryo nava no muri plani nkaba najya ni kuri kesha ahandi izanyoreza kubona akazi ahandi mu zindi kampani zikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ubundi ubucukuzi twakoraga iyo wabaga nta cyangombwa ufite ugaragaza wagendaga nta muntu n'umwe akamenye icyo ukora icyo ari cyo ukavuga CV zawe ariko udafite icyo ugaragaza ariko ubu noneho uzajya uva muri kampani runaka niba ujya gukora no mu yindi ufite icyo ugaragaza noneho kuko uzaba ufite na certifika yabyo umunyamabangoro wa sendika y'abacukuzi b'amabuye y'agaciro na za kariyeri mu Rwanda rewe Mutsindashyaka Andre nawe akomeza agaragaza umusaruro biteze kuri aya mahugurwa anakomoza no ku mubare w'abahuguwe kuba umucukuzi afite certifika ihamye ubumenyi afite bizongera gutuma akunda akazi bizongera gutuma agira amahirwe ku murimo kandi uretse n'ibyo kuko ubusanzwe uko byari bimeze yajyaga mu kirombo akavuga ati njyewe nzi gutobora ariko se icyemezo yuko zigutobora ni iki akakibura njyewe nzi gucukura zahabu ariko se icyemezo ko zigucukura zahabu ni iki nzi gucukura koruta nzi gucukura gasegereti nta na kimwe cyabasha kubyemeza ubu uyu munsi leta ikaba yagize uruhare yadufashije aho abacukuzi irimo kubaha inyemeza bumenyi zigaragaza ngo uyu muntu azi gucukura gasegereti azi gucukura zahabu azi gutobora azi gutegera indani ku buryo itabasha kugwira abantu izo certificates zikazabafasha kandi nanone kubahesha amahirwe ku isoko ry'umurimo kubera ko ashobora kuva mu kirombo kimwe akajya mu kindi agaragaza yuko ari umuntu runaka ufite ubwo bumenyi ashobora gusohoka mu gihugu cy'u Rwanda akajya gukora mu kindi gihugu akagaragaza yuko azi uyu mwuga kubera yuko igihugu cyemeje yuko afite ubwo bumenyi akaba ari kimwe mu bintu twishimira cyane izi certificate babashije guhabwa twahuguye abakozi 200 ni nabo babashije guhabwa inyemeza bumenyi harimo abagore 7 n'abagabo 193 ni mugiye kuri ubu muri ubu bucukuzi bwa mine na Zakariyeri habarurwa abakozi basaga 46,000 mu Rwanda aba bose bakaba bazahabwa aya mahugurwa Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Mujawamariya Marie Chantal avuga ko bwasozaga amasomo kwiga imashini ndetse abasoje amasomo nyuma bakaza kugenerwa imashini zo gutangiraho ngo batangire kwiteza imbere ngo we yaje kwisanga arengejwe amaso adahawe imashini Karengane ni ukubana rizi imashini nkiri umukobwa nyuma yaho baza gushaka ariko ikibazo nagize naje kwimwa imashini kubera ko ntakiri umukobwa ntakibarirwa muri uwo murenge wawo
Nge rero nyumara kwiga iyo mashini nakoreye muri centre iwacu ya Muramazi igihe kingana n'umwaka n'igice nyuma yaho nza gushaka natewe ndi umusore wanteye ndarantwara ndamusanga nyihagera hashize amezi ataragera kuri ane abagenzi banjye twiganye baba barahamagaye ngo uzaze gufata imashini igihe iki n'iki nariteguye ndagenda nyihagera soke w'umurenge akinkubita amaso mbwiye ko njye atagomba kunywa urupapuro ngo nuzuze nk'abandi ubwo byabaye ngombwa rero ko nuza abandi bahawe imashini amaze guhabwa imashini nanjye nagiye kubaza asoke y'umurenge umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murunda impamvu njye watayimaye ntabwo yampaye umwanya ngo nisobanure namusabye n'umwanya ko nakwisobanura ambwira ko adakeneye kunyumva naratashye hari umusore wabaga muri uyu mujyi wa Kigali nawe hari kuwa gatatu we yari gufata imashini bukeye bwaho kuwa kane arambwira ati nawe uzagaruka ejo uzayihabwa rero rimwe n'uyu nguyu naragarutse nabwo bukeye bwaho imashini ntabwo yayimaye biba ngombwa akambwira ngo ninegereze ngo gitifu kuwa kabiri iki kibazo cyanjye azamanza kimenye narategereje gitifu ikibazo nimba barakimubwiye simbizi naragarutse ari kuwa kabiri gitifu nawe akimbona arambwira ngo kese ngo ni wowe umukobwa utaraga imashini narikirije ambwira ko imashini ntagomba kuyibona akomeza asaba ubuyobozi bw'umurenge wa Murunda ko ngo nawe yahabwa imashini ye akiteza imbere karengane kanjye niko banyima imashini impamvu ngo batayima imashini nayize ndi umukobwa ibyangombwa bitwara ndi umukobwa impamvu batayima ni uko nashatse ese nturugo njye guhabwa iyo mashini karengane kanjye nako mundenganure mabwe imashini nk'abandi kuko niza mfasha no kurera uyu mwana wanjye nta kintu mfite nta ipfu na ruguru ngira ubuyobozi bw'umurenge wa Murunda kuri iki kibazo cy'uyu muji wa Maria Marie Chantal niyo dusenga jire umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murunda avuga ko ngo abari bamaze gusoza amasomo bahawe imashini ngo batifuzaga ko hagira ujya gukorera hanze y'umurenge wa Murunda kuvuga ngo habayeho kwigisha abana batandukanye hanyuma bahabwa na seritifika noneho muri 2021 ubuyobozi bw'akarere budusaba ko abana bafite amaseritifika atandukanye bizeye by'imyuga bayatanga ku rwego rw'umurenge noneho tukabigeza ku karere kugira ngo bashakirwe ubufasha bwerekeza muri ya myuga yabo bize ntabwo umwaka ari byose bikunda imashini twazibonye ejo bundi mu ntangiriro z'umwaka 2022 ubwo rero ibyo bikoresho biza birumvikana ari ugushakisha abo bana n'ubundi twatanze ubwo rero birageze hatangira gushakisha abanyirabyo hagaragaye kese y'abantu babiri harimo uwo mudamu ndetse n'undi mwana w'umuhungu nawe wari wasubiye i Kigali habaho birumvikana ko bagiye kubikoresha ibyabo baza noneho kugira ngo ya myuga bize babashe kugira kwibyaza umusaruro bifashe ibyo bikoresho hari umwe rero wagarutse deja avuye n'i Kigali aho ngaho uyu munsi wa none akaba ari mu murenge aho n'ubundi turi kumukurikirana tunamufasha kugira ngo iyo mashini ayikoreshe mu byari bigingwa ubu rero we ntabwo ariko bimeze kuko bagaragaza asaba ko imashini yayitwara ariko ukabona ko mu masezerano n'ubundi bagirana n'umurenge harimo na responsabilite zacu zo kuvuga ngo gukurikirana uwo mwana kugira ngo wenda tukomeze tumube hafi kugeza igihe twavuga ngo mu by'ukuri ageze ku rwego rwo kuba yabasha kwibeshaho ku buryo buzuye bwose imashini yarayimenye urabona ko biga amezi atandatu ari igihe usanga batarabimenya neza akabaho no kuvuga ngo wenda kuko tumufasha gushakisha ahantu ayishyira tukaba dushobora kuba twamwishyurira nk'ubukode bw'inzu nibura nk'amezi atandatu cyangwa ahe ibyo byose ni nabyo twanamusabaga kurumva rero ntabwo bigeze abikozwa akavuga ati muri mashini yanjye nigendere hari n'amakuru batubwiraga ko yashakiye ari i Kigali rero turebe natwe ejo bazatubaza ati ya mashini itwara nigendere ibikorwa iri hehe ari hehe tukayibura ugasanga mu by'ukuri natwe byatugonga nicyo ngicyo ni impamvu uyu munsi atabonye imashini akomeza avuga ko ngo mu gihe yagaruka gutura no gukorera aha mu murenge wa Murunda ngo ko yahabwa imashini ngo kandi ko aho yagiye gutura mu murenge wa Muhima ko nabo yabegera akabagaragariza seritifika yahawe ngo nabo ko bamushakira abaterankunga bamufasha Jean-Pierre Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali